Reka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubara natwe mu ruhererekano rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye ni kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 28 Mata 2023 n'amakuru mashya aturutse mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho Jenerali Major Jeff Nyaga umugaba mukuru w'ingabo za East African Community zoherejwe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo amaze kwegura akaba ari impamvu zikomeye zitumye uyu mugabo yegura akaba ari amakuru aje mu gihe East African Community ikomeje gukora ibishoboka byose ngo ifashe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gutekana binyuze mu kohereza ingabo muri iki gihugu akaba ari ingabo zigiye kumara hafi amezi agera kuri atanu zigeze muri iki gihugu ariko kugeza ubu ngubu zikaba zikomeje kugenda zigaragarizwa urwango rukomeye ibi rero kandi bikaba biri muri bimwe mu byatumye General Jeff Nyaga ahifata icyemezo cyo kwegura nibyo tujye gukora mu buryo burambuye ngo uhaye ikazi uko twatangiye tubibabwira nibyo General Jeff Nyaga wayoboraga ingabo za East African Community ziri mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo yamaze gufata icyemezo cyo kwegura General Jeff Nyaga akaba rero yarasanzwe ayobora izi ngabo zigize itsinda rya East African Community Regional Forces ziri mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo mu butumwa bwa EAC akaba yanditse ibaruwa asezera kuri izi nshingano kubera kwibasirwa n'ubutegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo uyu umusirikare akabasanzwe ari umunyakenya akaba yarahuye na biranteganya nyinshi muri aka kazi yari yarahawe ndetse n'izi nshingano yari arimo mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo muri izi nzitizi akaba yagaragaje ko harimo kuba abayobozi ba Repubulika na Demokarasi ya Kongo barakunze kumushinja ndetse no gushinja ingabo ayoboye kuba aziri gufasha umutwe wa M23 akaba rero yaragiye abigaragaza mu bihe bitandukanye akaba kandi yarigeze kugaragara ari kutonganywa na Perezida wa Repubulika na Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ubwo bari i Bujumbura hari ku itariki ya 4 Gashyantare 2023 aho humvikanye amajwi ya Perezida Tshisekedi amusaba ko agomba gutegura ibitero akabigaba kuri M23 bitaba ibyo abaturage bakazamumerera nabi ngo akaba yaramusabye ko agomba kugaba ibitero kuri M23 anamubwira ko ingabo ze zigomba gufasha FARDC kwivuna M23 ibi ingabo za East African Community Regional Forces ikaba zitarigeze zikora ibindi bikisekedi yifuzaga dore ko binyuranyije n'amategeko ndetse n'amahame agenga izi ngabo mu ibaruwa Jeff Nyaga yandikiye umunyamabanga mukuru wa East African Community Dr. Peter Mutiku ni mu gihe kandi General Jeff Nyaga yamenyesheje uyu muyobozi ko atifuza gukomeza kuyobora izi ngabo za East African Community aho yavuze ko ibi byose bishingiye ku kubangamirwa yakomeje gukorerwa kuva yatangira gukora izi nshingano haraho yagize ati nkuko mubizi habaye kugerageza kubangamira umutekano wanjye aho nahoze ntuye binyuze mu kohereza abacancuro b'abanyamahanga bakaba rero barashyize udukoreshwa two kugenzura bakagurutsa za drone ndetse bakanagenzura aho ntuye ku buryo byansabye kwimbuka mu ntangiriro za 2023 Jeff Nyaga akaba yarakomeje agaragaza kandi ko ubutegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo bukoresha itangazamakuru ryishyurwa mu kumusebya ndetse no gusebya abasirikare kare ayoboye ibintu yabonye ko atazihanganira ikindi yagaragaje muri ibaruwa ye nuko ingabo za East African Community yoboye zahuye n'ibizazane byinshi byo kuzigerakaho ibirego bikomeye ndetse no kuzibasira biro bikaba bizaragaragajwe nuko mu bitandukanye mu bice bitandukanye bya Repubulika na Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu ntara kivuye amajyaruguru hagiye haba imyigaragambyo yo kwamagana izi ngabo nanone kandi hakaba hari haherutse kuba hari amakuru yagiye atanga umunyamakuru bitandukanye yavugaga ko East African Community ndetse n'uyu mugabo Jeff Nyaga baba ari mu mugambi wo gukora barakanizasiyon mu ntara kivuye amajyaruguru ibyo nawe bitigeze bimushimisha nanone kandi hari uko ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo butarabashije kubahiriza ibikubiye mu masezerano arimo kohereza ndetse no gufasha abakozi aho uburyo bujyanye n'imibereho ndetse n'ibindi bikenewe nk'uko aya masezerano yagombaga gufasha izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gukorana neza
n'iza East African Community ibintu kuri ngo bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane. Ni mugiye kandi bibibaye mugiye mu minsi mike yashize humvikanye amakuru abanyekongo bashyigikiye ubutegetsi bwa President Felix Antoine Tshisekedi bari bakomeje kwibasira Jeff Unyaga umugaba mukuru w'ingabo za East African Community ziri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho bamugereranyaga n'umufatanyabikorwa cyangwa se umuvugizi we M23. Ni nyuma yaho Jeff Unyaga atangaje ko bavuga ko M23 itari gusubira inyuma, ari abashaka gusubiza ibintu rudubi mu gihe we yemeza ko M23 amaze kurekura uduce twinshi muri teritwari ya Rucuru na Masisi, ndetse ko uyu mutwe uri kubahiriza ibyo wasabwe byose bijyanye n'imyanzuro y'Iwanza ni Nairobi. Ibi rero akaba ari ibintu bizagiye bigarukwaho. Jeff Unyaga yakomeje avuga ko nubwo M23 iri gusubira inyuma adashyigikiye ko abarwanyi bayo bajya kubasabyinyo, ku rundi ruhande abashyigikiye ubutegetsi bwa President Felix Antoine Tshisekedi Chilombo barimo Depite Alex Buhanga akaba nawe yaragize icyo atangaza, ndetse n'uwitwa Helali Kasusa Kikobya bakaba bavuga ko Jeff Unyaga nta wataniye n'umufatanyabikorwa cyangwa se umuvugizi we M23 ngo kuko imyitwarire kuva yagera muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo igaragaza ko abogamiye bikomeye ku mutwe wa M23. Icyo gihe bagize bati uyu mujenerali nta wataniye n'umufatanyabikorwa cyangwa se umuvugizi wa M23, biragaragara mu myitwarire n'amagambo ye kuva yagera muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Aho yongereho ati umugaba mukuru w'ingabo za East African Community ariwe wahaye misiyo yo gufasha M23 gukora balkanization mu burasirazuba bwa Congo, inshingano bavuga ko yahawe n'ibihugu byo mu karere batigeze batangaza amazina mu buryo bweruye, kimwe n'abandi banyekongo bashyigikiye ubutegetsi bwa President Felix Antoine Tshisekedi. Bakavuga ko uyu mushinga General Jeff Unyaga ari kuwushyira mu bikorwa binyuze mu kunaniza Kinshasa kwemera ibiganiro, ndetse akabavuga ko ibi bibangamiye ibikorwa byo kugarura amahoro. Ni mu kandi ku rundi ruhande Jeff Unyaga mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ku itariki ya 22 Mata 2022 yavuze ko ingabo za East African Community ayoboye ziri mu burasirazuba bwa Congo kugira ngo zikore ibishoboka byose zigarure amahoro n'umutekano, ndetse ko nta balkanization izaba muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo bigizwemo uruhare n'ingabo za East African Community. Jeff Unyaga akaba yarongeye kuba yashinje ingabo za East akaba yarongeyeho ko abashinje ingabo za East African kandi community gukorana na M23 bibeshya koko batakorana n'ingabo za M23 bitewe nuko amategeko atabibemerera. Ni mugiye kandi yavuze ko bakora ibishoboka byose bafashe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho yongera ko FRDC izemererwa kujya mu duce M23 igenzura mu gihe bizabaye bazaba byemejwe n'abakuru b'ibihugu byo mu muryango East African Community, aho yongera ko bidashoboka ko FRDC iteme yakemererwa kugenzura ibi bice mu gihe amasezerano ataraba. Ibintu birangiye Jeff Unyaga umugaba mukuru w'ingabo za Africa Community Regional Force afashe icyemezo gikomeye cyo kwegura kuri izi nshingano. Ibi rero kandi bikaba biri kwa mu gihe Repubulika na Demokarasi ya Kongo ikomeje kugenda igaragaza ko idashaka ko ibiganiro biba ibintu bikomeje guteza ikibazo gikomeye, ndetse bamwe bakaba tumva impamvu Repubulika na Demokarasi ya Kongo idashaka gukemura ibibazo binyuze mu buryo bwizewe. Reka ngushimire cyane, niba ari ubwa mbere udukurikiye ukore subscribe wiyongere mu badahwema kubana natwe.